Ukuvanwa mu Misiri igice cya 30. Igicaniro cy'imibavu. Uhoraho akomeza kubwira Musa ati muzabaze mu mbaho z'iminyinya igicaniro cyo koserezaho imibavu. Kizabe gifite ubugari bwa santimetero 44 n'uburebure bwa santimetero 44 n'ubuhagarike bwa santimetero 88. Kizabe gifite amahembe y'imbaho afatanye nacyo. Muzacyomekeho izahabu inoze impande zose, no hejuru no ku mahembe yacyo, mukizengurutse n'umuguno w'izahabu. Muzacure ibifunga mu izahabu, 2 mu bifunge ku ruhande rumwe, 2 ku rundi munsi ya wa muguno. Nibyo muzinjizamo imijishi yo guheka igicaniro. Iyo mijishi muzayibaze mu biti by'iminyinya muyomekeho izahabu. Icyo gicaniro muzagishyire mu cyumba kizira inenge, hafi y'umwenda ukingirije isanduku irimo ibisate by'amabuye byanditsweho amategeko, bityo kibe imbere y'igipfundikizo cy'isanduku, aho nzajya mbonanira nawe. Buri gitondo igihe Aroni azaba agiye gutunganya amatara, azajya anyosereza imibavu ihumura neza kuri icyo gicaniro, kandi ni nako azajya abigenza buri mugoroba agiye gucana amatara. Bazajye banyosereza imibavu uko ibihe bihaye ibindi. Ntimukacyoserezeho imibavu itemewe cyangwa mu gitambireho ibitambo. Ntimukagiturireho amaturo y'ibinyampeke cyangwa mu gisukeho ituro risukwa. Rimwe mu mwaka Aroni ajya ahumanura igicaniro, asuka ku mahembe yacyo amaraso y'igitambo cyo guhongerera ibyaha. Uwo muhango mujye muwukora buri mwaka uko ibihe bihaye ibindi. Icyo gicaniro kizaba kinyeguriwe rwose. Amabwiriza yerekeye ibarura. Uhoraho arongera abwira Musa ati igihe uzabarura Abisiraheli, umugabo wese azajya ampa incungu y'ubuzima bwe, kugira ngo hatazagira icyago kimuhitana muri iryo barura. Buri mugabo uzabarurwa azatanga garama 5 z'ifeza hakurikijwe igipimo gikoreshwa n'abatambyi. Izo feza zizaba izanjye. Umuntu wese w'igitsina gabo ufite imyaka 20 n'uyirengeje azabarurwa atange n'izo feza. Ari umukire ari n'umukene, buri wese azatanga garama 5 z'ifeza. Muzanture izo feza kugira ngo mudapfa. Numara kwakira izo feza, Abisiraheli bazatangaho incungu, uzazikoreshe mu mirimo yo mu ihema ry'ibonaniro. Bityo nzazirikana Abisiraheli mbarinda urupfu. Igikarabiro. Uhoraho yongera kubwira Musa ati muzacure mu muringa igikarabiro, mugishyire ku gitereko cy'umuringa, abatambyi bajye bagikarabiramo. Muzagitereke hagati y'ihema ry'ibonaniro n'urutambiro, maze mucyuzuza amazi. Aroni n'abahungu be bajye bagikarabiramo intoki boge n'ibirenge. Mbere yo kwinjira mu ihema ry'ibonaniro ngo bankorere, na mbere yo kwegera urutambiro ngo banture ituro ritwikwa, bajye bisukura kugira ngo badapfa. Bajye bakaraba intoki boge n'ibirenge kugira ngo badapfa. Aroni n'abazamukomokaho bazubahiriza iryo tegeko uko ibihe bihaye ibindi. Amavuta yo gusiga. Uhoraho arongera abwira Musa ati uzashaka ibiro 6 by'umubavu w'umushongi w'ishangi nziza, n'ibiro 3 bya sinamomu nziza ihumura neza, n'ibiro 3 bya kaneri nziza ihumura neza, n'ibiro 6 by'umusagavu mwiza. Uzakurikiza igipimo gikoreshwa n'abatambyi, na litiro 4 z'amavuta y'iminzenzi. Umuhanga mu gukora amarashi azabivange, akoremo amavuta ahumura neza akoreshwa mu mihango yo gusiga. Uzayasiga ihema ry'ibonaniro n'isanduku irimo bya bisate by'amabuye, n'ameza n'ibikoresho byayo byose, n'igitereko cy'amatara n'ibikoresho byacyo byose, n'igicaniro cy'imibavu, n'urutambiro n'ibikoresho byarwo byose, n'igikarabiro n'igitereko cyacyo. Uzabinyegurire bibe byinyeguriwe rwose. Ikintu cyose kizabikoraho nacyo kizaba kinyeguriwe. Uzasuke kuri Aroni no ku bahungu be kuri ayo mavuta, kugira ngo ubegurire kunkorera umurimo w'ubutambyi. Uzihanangiriza Abisiraheli uti ayo mavuta yo gusiga ajya akoreshwa gusa mu mihango y'Uhoraho. Nta kindi azakoreshwa uko ibihe bihaye ibindi. Nta muntu n'umwe ugomba kuyisiga, nta n'ugomba kwigana gukora ameze nkayo, kuko aya mavuta yeguriwe Uhoraho. Mugomba kuyubahiriza. Nihagira uyigana akayakora cyangwa akayasiga atari umutambyi, azacibwe.
umubavu wo kosa. Uhoraho yongera kubwira Musa ati uzafate imigabane ingana y'imibavu ihumura neza yitwa sitoragisi na onika na garubanumu n'ububani butunganyije. Umuhanga mu gukora amarashi azayivange n'umunyu akoremo umubavu mwiza unyeguriwe. Uzafateho igice ugisyemo ifu maze uyishyire imbere y'isanduku irimo ibisate byanditsweho amategeko mu ihema ry'ibonaniro aho nzajya mbonanira nawe. Muzubahirize uwo mubavu kuko wanyeguriwe rwose. Ntimukigane uwo mubavu ngo mukore umeze nkawo, kuko mugomba kuwunyegurira. Nihagira uwigana agakora nkawo kugira ngo awosereze iwe, azacibwe.